munsi nasuye uwo bita Kwiga TV iyi ngiyi ubu uyifite noneho ugacana gutya hakaka agatara gutya. yes urabona ko iri kwaka agatara ariko sound ikaba itasa ushyiramo ugafungura mike yakira kureba ucomeke Abraham Technicien. Hello bakunzi ba Kwiga TV. Uyu munsi nabazaniye agashya. Noneho turi kumwe na Technicien, reka atangire abibwira. Hello. Nitwa Technicien Queen Sky. Uyu munsi nasuye uwo bita Kwiga TV nsanga afite utuntu twinshi cyane tw'udushya ndamubwiye atereka Abraham Technicien. Yes, Abraham Technicien. Ubwo rero reka dukorane uyu munsi ndahabaye. Mwebwe murebe mpaka byose birangiye. Tubane. Tubibutsa ko kureba video ukayirangiza ari bwo buryo bwiza bwo kumenya uko ibintu twabikoze. N'abatindiye cyane rero uyu munsi tugiye kubereka uko wakwikorera radio ya Bluetooth. Iyi ngiyi hari igihe ubu uyifite yibacanire. Ego, iyi ngiyi. Ubu uyifite noneho ugacana gutya. Hakaka agatara gutya. Yes. urabona ko iri kwaka agatara ariko sound ikaba itasohoka. Sound wapi? Tugiye kubereka uburyo wayikora noneho sound ikazajya igirite isohoka, radio yawe itavugaga ikongera ikaba nzima. Queen Sky, reka dutangire nyihambura. Ego. Mumfashije no mic. Turatangira dufata toronovisi. Iyi radio mubanze mu making sure uko ifungurwa. Hano hari akantu muzungu aba yarashyizeho ugomba kubanza ukitaho ukakomuraho, ntugire ubwoba ngo urayica. Urabanza ukagakuraho kugira ngo ugere ahantu amaburo ari. Murahabona? Yego. Ufite ufata toronovisi banza ubakuriremo amaburo. Ego. Toronovisi iyi ngiyi niyo iyakuramo neza isanzwe. Warangiza ugashyiramo ugafungura. Mike yakira kureba gafite uyafungure. Tubibutsa ngo wowe utarakanda subscribe gikande kugira ngo ibiganiro byose tuzadushyiraho ujye ubibona mu bambere utazajya ucikwa. Warangiza rero amaburo yose ubona ko yarangije gufunguka ukahita ukuraho iki ngiki ukayihambura. Mwabibonye? Ugafata noneho agatoronovisi gato kabanza ugafungura iburo riri hano. Motherboard ugafunguraho amaburo yayo. Ayo ngayo ni amaburo aba yifasheho. Tubibutse. Noneho ubundi warangiza amaburo urabona yose yavuyemo ukahita wegura gutya. Uyu munsi turafatanya. Urabona zino poti nizo tugiye kubanza tugacomora. Iyi ni antene turabanza tuyicomoremo, ducomoremo mikoro, ducomore na batiri. Maze iyi motherboard yacu mu rwego murabona ko ihita ivamo. Urabona ko twagezemo imbere kanana yicomeke ifunguye, mubanze murebe. Comeke speaker neza. Zicomeke muri poti zazo. Ubundi nagiza yake. Murabona iraka. Ariko iyi siriko iyi ngiyi aka kamaguru 5. Aka niko kahiye. Jya umenya ko igihe ufite radio yaka ariko idafite sound, dore aka ngaka niko kongera amajwi. Sobanuye ko biva muri ino siriko itanga sinyare bikaza muri iyi ngiyi irekura amajwi yongera amplifier yayo. Iyo yahiye nta kintu wakumva. Iyi mikoro murabona iriho ariko wapi ntivuga. Ngiye kubereka uko wayikorera ukoresheje ferasude bisanzwe. Iyi siriko ukayikuramo ugashyiramo indi. Urabanza ugacomoramo tuno na kano. Yes. Murabona ko ari ibintu byizewe. Ubundi nurangiza nababwiye ko tugiye gukoresha ferasude tukaba twakura ino siriko kandi ibintu bikaza ari fresh nta kibazo namba gifite. Icyo bigiye kudusaba biradusaba kubanza ukareba ino mibare y'iyi siriko, kubanza ukayitegereza neza. Ni RTK. Banza ubirebe neza utazashyiramo iyo bidahuje imibare bikanga gukora. Ubanza urebe ni
RTK 5302 ariyo muri kureba hano. Biragusaba kuba ufite indi PS yayo nayo nzima. Iyi ni nzima, ni nshyashya, izi zigurwa amafaranga. Nyandikira inbox nkurangire naho wagakura. Wowe ufite radio nk'iyi yaba yarapfuye gutya, nyandikira nkurangira ahantu wakura ino siriko. Turahita tuza ufate sudiri, urafata umutima use nk'uhindukiza gutya, uza urabonaho akantu gasa nk'amase, ufate ferasude, ufate sudiri uyirundeho bihagije, uyirundeho banza ubone ko yagiyeho koko. Nurangiza uraza ufate ferasude use nk'uyishyira aha, Queen Sky yamfasha. Nurangiza uze uyengeshe ya sudiri, uraza ushyireho gutya iyenge, sudiri yenge. Ufata akantu gashobora kuba katerura ino siriko itagira ikibazo, waba ufite pensete waba ufite iki. Murabona ko siriko yatangiye kuyenga, iri ready kuvamo, urabona ko ihise ivamo. Urahita uza ufate ya yindi nzima, ya yindi nshyashya, ugira ute uyiterekemo, uyiringanizemo neza, wirinda ko hari akandi kantu kakwangirika. Nyamuneka uyiringanizemo, uyifungemo hano witonze. Ibintu bya electronique bisaba ubwitonzi, nta guhubagurika kubamo, sibyo Queen Sky? Yes, nibyo pe, ntago ubeshya. Babwira ukuntu ejo bundi wahubutse ariko ukamena ikirahure. Iyo uhubutse gatoya yambwiye ngo yahombye ngo ikirahure kandi urabyangiza. Ibintu nk'ibi bisaba ubwitonzi bantu banjye. Nurangiza uhite uyifungaho umaze kubona ko iri mu mwanya wayo. Uyitegereze ibanze yume. Banza ucekinge ko inzira zose zifasheho fresh. Ubu nababeshye ino siriko igiyeho neza. Wonderful. Queen Sky urabibona? Wow, uziko koko bise bihura. Aka kantu se urabona atari fresh. Iyo ushyizeho ibitandukanye ubwo ntago bijya bihura. Ugomba kumenya aka kantu ntarakakwereka sinzi ukuntu wazica. Murabona ko siriko yamaze kujyamo iranafasha. Reka noneho nyifunge muri radio mbanze mbumvishe ukuntu radio yongeye igahita iba nzima. Uraza iyi sudire ubanza uyikureho nk'ibisanzwe, niyo wakora. Ubu byabaye, ubundi ducomeke radio yacu. Uraza ucomeke speaker, hajya speaker nk'ibisanzwe. Ubundi nurangiza uzane na bateri ucomeke. Murabona ko tugishyiramo ya siriko radio yacu yisiba nzima. Murabona ko ibintu mba mbabwira aba ari ibintu byizewe bikora. Wowe urimo uribaza uti ese groupe ya WhatsApp ngo tujye tuganira, wanyandikira kuri WhatsApp ubundi narangiza nkagushyira muri groupe. N'uyu Queen Sky abamo. Kadushyiremo na memory card bumvishe ukuntu radio ivuga neza. Radio yanjye ubu yamaze kuba nzima. Kandi rwose yari yahiye. Ibi ni ibintu bikunda kuba kuri izi radio izi za LP. Ewana bikunze gushya, ariko iyi siriko niyo yonyine ubwayo ihita igufasha kuba wahita uyivura radio yawe kongera ikaba nzima. Kanoneho tuyifunge. Mbibutsa ko ikintu cyaricyo cyose igikoresho cya electronique cyangwa mekanike, aho wahereye ufungura ari gusoreza, ubwo icyo ufunguye inyuma nicyo ufunga mbere. Adusanga muri groupe, ushaka kubimenya rwose hari groupe tubyigisha. Kwiga TV. Yes, Kwiga TV. Electronic project. Wowe wanyandikira cyangwa se ukakanda kuri link ukansaba kuba nagushyiza muri groupe. Radio yacu yabaye nzima, uri kwibaza ngo ese birakora? Niba ufite radio yawe ikaba ifite ikibazo n'icyo iyanjye yari ifite, wicikwa. Nyandikira mubwira amafaranga
kano gasiriko amafaranga kagura, nurangiza ugira ute uhita ujya kukagura vuba radiyo yawe ihite yongera ibe nzima, yongere ivuge nk'uko yavugaga. Kandi izi radiyo bikunze kuzibaho, izi radiyo zikunze gupfa gutya. Turabashimiye cyane mwebwe twabanye, naho ubutaha. Turabashimiye, naho ubutaha muri video y'ubutaha muzabe muhabaye. Nshobora kuzatumira none uwo bita Nyiribyondo akaza tugakorana akantu. Urabona ko ibintu byacu byizewe bikora ni hano bibera. Rero reka dusubire muri video y'ubutaha, turabakunda cyane cyane cyane.